Ariko se ubundi kuki wakereye kuza ku ishuri byatewe n'iki? Nese sinakerewe kubera icyapa. Icyapa? Ikihe cyapa se kandi? Cya cyapa kiri hariya kivuga ngo imbere hari ishuri genda gake. None rero naje nigendera gake gake. Ariko sha ubundi ntabwo ari wowe numvishe ngo watsinzwe imibare ngo wabonye zeru? Yego nyine nabonye zeru. Okay sawa, ufashe 2000 ugakuba 15 hanyuma warangiza ugakuramo 15 noneho warangiza ukagabanya 15 wabona kangahe? Ese ubwo kurumva icyo kintu nagishobora nabona zeru. None se ubundi umuntu uyobora u Rwanda ni inde? Ni Rocky Kirabiranya. Ngo iki? Ariko ntacyo. Okay, mbwira noneho umukuru w'ingabo ni inde noneho? Uramuzi? Ni Nyakso. Nope. Sawa. None se ubundi waba uzi umujyi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ra? Ha, ni Kanombe. Very good. None se ubundi waba uzi umuntu waba warahimbye indirimbo y'igihugu? Yahimbwe na Meddy. Mbega umwana w'umuhanga. None se ubundi uzi ukuntu baba bita abantu baturuka muri Moscow? Babita mosquitoes. Yaba we kutoroshye. None se ubundi kabiri wongeyeho 5 ni kangahe? Ni 25. Ariko ubundi sha urabizi rwose, ibyo ni byiza cyane. Wowe uzakomeza ube ikigoryi gutyo paka kugeza igihe leta izanyongerera umushahara wanjye w'ukwezi, hanyuma nushaka uzapfa utyo. Dore rwose ubu ntakennye kandi nkeneye amafaranga, ariko urazi kangende mbeshya beshye maruma mu mafaranga wana. Mbese maro mwiriwe muti? Amakuru yawe shajori, urakora icyanga isize isaha? Urabona nyine nashakaga kuvugana nawe. Ni ibiki se kandi? Nyine urebye ni ibyerekeye n'amasomo yanjye. Ku ishuri baduhaye umushinga, ariko umushinga sha nicyo kintu cya mbere cyanesheje umutwe. Abanyeshuri banjye bose baransize mu mushinga baduhaye. Umushinga wanjye umaze kuntwara 10,000 birenga, kandi ubwo ngomba gukora n'indi genzura rizamagarira 20,000, kandi urabona nyine umuntu nta mafaranga aba afite, na mama nawe wagombaga kunyishyurira arwaye malariya, ubwo sinzi uko bizagenda. Yewe rwose sinzi nimba nawe hari icyo wamfasha. Yego sha, ndareba icyo nagufasha. Yeee, urakoze cyane rwose. Ahubwo se nkohereze nimero zanjye za mobile money yankirireho? Yego rwose zimwe. Ni 078 05 28 39 8. Ni ukuri urakoze cyane rwose, sinzi icyo nakwitura. Uretse kunshimira sha, kuko nta kintu na kimwe ndagufasha. No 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 no. Ikintu cyonyine nagufasha wenda no kukurangira umuti ushobora kuvura nyoka akakira malariya. Yesu! Tukareba ko yakira vuba akaguha ayo mafaranga ukeneye. Ahubwo se yaba yaragerageje umuravumba? No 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 no. Ni ubwa mbere mbonye ibintu bimeze gutya rwose. Ndabibonye burya nta mujura wakibundi. Ugize ngo iki shajori? Ntacyo, aha. Ariko papa uzi ukuntu nkunda Ubuhinde cyane. Ariko nyanibaza impamvu utajya bukina mu gikombe cy'isi. Erega burya impamvu nuko FIFA itakemera yuko baririmba cyangwa ngo babyine buri nyuma y'iminota 10 cyangwa buri nyuma yuko batsinze igitego. Niyo mpamvu se. None se ubundi papa, ubundi ibinyabwoya biraribwara? Ariko sho ubundi nakwihanangije guhera ryari yuko utagomba kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo mu gihe tuye kurya. Ariko Juni, kuki urimo uravuga gutyo? Kandi ndashaka kumenya impamvu yatumye ubaza icyo kibazo. Erega ni ukubera ko kare nabonye ikinyabwoya ku gatuza ka papa, ariko ndabona cyamuvuyeho. Reka ibyo ngibyo byihorere ntacyo. Junior, ahubwo dusengera, ahubwo twirire, ndumva nanisonzeye to. Mana nziza ikomeye, ndagushima ko wampaye ababyeyi beza b'igikundiro, kandi ndagushimira kubw'abashyitsi badusuye uyu munsi n'abana babo baturira ibiryo byacu byose na za ice cream. Mana, ndagusaba ngo wowe umugisha kugira ngo batazatugarukira mu rugo. Mana nziba nk'ibi koko, umwana arimo asanga ni ibiki koko? Kandi Mana, ndagusaba ngo ubarire umwana w'umuturanyi wambuye imyenda mushiki wanjye, nimugoroba bagatangira gukira. Kandi Mana ihoraho, ndagusaba kuri iyi noheri ngo wohereze imyenda ijye kwambika bariya abagore bose bambaye ubusa bari muri mashini ya papa. Kandi Mana ihoraho, ndagusaba ngo wubakire abagabo bose birirwa mu cyumba cya mama mu gihe papa bari ku kazi. Humiliation. Amen. Jori, uracyakora cyangwa aya masaha? Ntabwo ubona yuko abandi bana bagiye gukina? Ayaya, genda ujye gukina. Mwarimu rwose, nje hano kugira ngo mfashe mu Cyongereza, rwose byanyobeye. Mana nyagasani we, ahubwo urananyibukije rwose. Ariko ubundi Jori, ndagira ngo umbwire neza, ni gute ushobora kunanirwa gukorera wakane nabahaye? Mwarimu, nyihanganire rwose. Erega Jori, nyumva neza, ibintu nari nabasabye gukora byari byoroshye rwose. None se mwari, ntago natsinze se? Byari ukwifata nk'aho nyine uri mu ntambara, hanyuma nyine warangiza ukandika inkuru ivuga ukuntu ibintu byari kugendekeye uri mu iyo ntambara. None se mwari, wagira ngo nandike ubundi ku biki? Ngewe rwose banyishe rugikoma pe, banyishe intambara igitangira. Ngo iki? Ase ubundi wari uzi ko ariwe muntu wanditse ibintu by'amafuti mu ishuri ryose? Yewe, niyo tutagenda ku mategeko y'imyandikire, rwose ibintu wanditse ni bibi kandi ntibinasomeka pe. Nope. Ahubwo urabizi, ngiye gutuma aho so aze ahangaha bisobanure neza. Wikirirwa wangiza igihe cyawe rwose, sinzi ko ibyo bintu rwose biri bugufashe. Ubwo se ushatse gusobanura iki? No, no, no. Kubera ko niwe wayinyandikiye nyine. Ngo iki? Ariko Mana nyagasani we, burya koko nk'ibyaro uko ibyagiye. Ariko muri Jori, ijambo bita imihango uzi icyo risobanura? Sinzi icyo bisobanura rwose, ariko ngewe icyo nzi, ibyo bintu bishobora kuba ari bibi cyane. Kubera iki se Jori? Ngewe rwose nkubwije ukuri, mushiki wanjye amaze kuvuga ko ameze amezi 5 atabona imihango, mama wanjye yahise agwa igihumure, papa nawe afatwa n'umutima, ndetse n'umushoferi wacu wadutwariraga imodoka nawe ahita ahunga. Sinkeka ko rero imihango ari ikintu cyiza rwose. No, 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 no. Ariko ubundi kibwana, najya ngusobanurira impamvu wagiye warangiza ukabona amanota angana kuriya make cyane mu mibare bigeze hariya. Si byari byateye no gusiba se? None ubwo ushatse kuvuga yuko umunsi bakoreho test wowe wari wasibye? Oya, ahubwo nuko umwana twicarana yari yasibye nyine uwo munsi. Ngo iki? Papa, ese ubu muhoye iki koko? Wowe ntabwo numvishe ngo ejo bundi ukiri ku ishuri nawe wajya gutsindwa. Yewe kibwa rwose, umbabarire cyane rwose pe. Mwana wanjye rero, ibyo uvuga uri mukuri, ndabona kandi umeze nkanjye. Njye nakunda gutsindwa amasomo yose, cyane cyane rwose imibare. Kandi noneho ngiye kunyibutsa rwose ibyambayeho igihe nari nkiri mu mashuri yisumbuye umunsi umwe. Mwana wanjye, nkubwije ukuri, nkiri muri segonderi nari umuswa cyane pe mu mibare, ariko mu bizami nakunda kubona rwose hagati y'amanota 2 n'8 ku ijana. Ubwo nyine mwarimu yajya akunda kuza gutanga amanota yacu, yarazaga nyine agahera ku bantu babonye amanota makeya ajya ku bantu babonye amanota menshi. Ubwo nyine buri gihe nakunda kuba nabaye uwa nyuma, bakahamagara undi uwa mbere, cyangwa se ngakurikira uwabaye uwa nyuma. Ariko hari umunsi ntazigera nibagirwa, igihe mwarimu yazaga atuzaniye amanota yanjye, izina ryanjye ntarihamagare nyine bwa mbere nk'uko byari bisanzwe nyine. Ubwo nyine mwarimu yarahageze atangira ahamagara abonye 30 ku ijana, 40, 50, harakomeza aragenda agera kuri 60, yewe ahamagara na 70. Ariko icyagutangaza ni uko urupapuro rwanjye rutari rwagahamagawe habe namba. Nope. Ubwo nyine ako kanya Abana bose bakomeje bampanze amaso bandeba kabisa, barabaza ati se mwana ubundi ni gute wabashe gutsinda kiriya kizami cya gikomeye kuriya koko? Ubwo nyine mwarimu yakomeje gutanga impapuro, ariko yageze ku bana babonye 80%. Ubwo nyine nakomeza kwitera amajeke nishimye cyane rwose. Mwarimu nawe akomeza ahamagara n'ababonye 90 nyine. Nyuma na nyuma yaje gusigarana urupapuro rumwe mu ntoki gusa. None najya kwibaza njye ubwanjye ndibaza ubundi yaba n'igihe yabonye 90% mu mibare cyangwa. Ubwo ku kanya nahise numva ntangiye kuzura akanyamuneza neza, numva nezerewe cyane rwose. Ubwo nahise ntangira gutekereza ati noneho mana yanjye inzozi zanjye zasubijwe, noneho aho nakabereye. Ariko ishuri ryose ryari ryatangaye, buri umwe wese yamanze amaso gusa n'igihe bareba. Byari ibintu nyine utapfa kwizera pe. Bwa nyuma na nyuma mwarimu nyine areba hejuru arimo arabitekerezaho. Mwarimu arangije ati hari umunyeshuri w'ikigoryi uri aha ngaha, ntigeze yandika izina rye ku rupapuro, kandi rwose urebye yabonye na 0. Kandi niba uzi ngo ntigeze ufata urupapuro rwawe, vayo hano urufate. Ako kanya nahise nitura hasi ndahwera. Nope. Papa, babivuze ukuri nk'ibyaro uko ibyagiye. Uzi ko nari nzi ko mfite papa w'umuswa bigeze aha ngaha koko.